Ah, muri kabutura sagiye gucaza ikicaye. Eh, iyo cyare. Urashobora. Banyohereza Faisa ndaguzaguza ngiyeyo barambwira bati umwana wawe tukurikije ibyo banditse se hashika hano nta bushobozi dufite bwo kumuvura kandi tabonye biriya bizamini bagutumye BMC nta kintu twakora n'undi bizamini bajya ngo babikore noneho bamureye ko bamujyana mu Bufaransa avugwe ariko ubushobozi burabura bigeze aho barambwira bati musubije barambwira bati weho ni ukugenda ugashaka umuterankunga ku buryo wagira ibihumbi miliyoni enye miliyoni enye bakamujyana mu Bufaransa akaba ariho azavurirwa Shuti za Afrimax TV ndabasuhuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora aho dusura abanyarwanda mu bice bitandukanye baherereyemo tureba ubuzima bwabo ndetse no kumunsi ku wundi ibiba byifashe umunsi turi mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo twasuye umuryango wa Innocente n'umwana ufite uburwayi bw'umubyibuho ukabije cyane ku rwego ariwe cyangwa se ku myaka afite n'ikigero arimo turi kumwe n'ababyeyi be rero niba tugiye kuganira batubwira byinshi ku buzima bwa Innocente mama muraho tura ngiye banyitwa mwiza daforoza daforoza mama Innocente papa muraho namwe yego nitwa uhorane ngo Gabosco abantu ye hano muri umudugudu wa Karambi akarere ka Rulindo umurenge wa Bushoki akagari ka Nyirangarama hanyuma kampere kuri mama Innocente ni wowe wamubyaye hanyuma ubuzima bwe wenda ha mama we wabonye byagenze gute urwego bwe bwaje gute Innocente nkimubyara yavukanye kiro 2500 ngiye kumukingiza agenda yunguka agize amezi 9 niho namujyanye muganga mukuru aravuga ati uyu mwana ibiro bikurengerana baduha tasiferi tumujyane nemba tugeze nemba bahita batwereza CHK tugeze CHK batwohereje hanze nta bushobozi twari dufite no mu CHK nabwo nta bushobozi twari dufite n'abantu bagiye bagira bakajya wenda n'itike tukaba twabasha kugerayo hanyuma wenda Innocente ukimutwite wumvaga ari ibisanzwe wagiye ku gipimo bisanzwe barapima akabona umwana nta kibazo afite kugeza avutse Innocente nkimutwe nta kibazo nari mfite yari umwana n'abandi yavukanye kiro 2500 ari umwana mutoya ko ngenda mukingiza yiyongera yagize amezi muri 6 ari gupima hari n'ikiro 4 najye kumpimisha ubwo amezi 9 mba yapimye ibiro 18 ari uruhinja rw'amezi 9 niho bavuze kwa mujyanye kwagiye kwa muganga badata siferi tumujyane nemba hanyuma wowe iyo wamurebaga wabonaga ari ukubyibuha by'abana cyangwa wabonaga bidasanzwe iyo wamurebaga
nabonaga ari kubyibuha bw'abana ariko bageze bavuga ati harimo ubumuga cyo giye nuko bavuga ati wenda bavuze ati ije mwasetse n'ingagi nta nandi tutaje kumuvuriza no kungagi kwa mujyanye yo mu ruhengeri dutanga y'amafaranga nahara hepfo bya byibibumba naho hose kwa mujyanye yo naho dutanga y'amafaranga nuko biranga papa ubonye umwana atangiye kubyuka kuri ya waketse ko ari cyangwa waketse ari twagize ngo ni ibisanzwe kubera ko mu muryango wacu hamwe abantu babyibushye twahura n'abaturage n'abaturanyi rero bakavuga bati no mwana ati yakurikije mu miryango ya ati sekuru wanjye byara papa ati yarabyibushye ati wenda ati yakurikije mu gisekuru ubwo tukabifata gutyo tukagenda tubifata gutyo noneho bigeze nyuma ageze mu mezi icyenda tubona ibiro byariyongeye cyane noneho biri kurenza ubwo umwana tukabona aho abandi baba batangiye kwiterura bari kugenda tukabona we wapino ari gukomeza kwicara hasi gukomeza kwicara hasi gutyo rero turavuga duti ntabwo twakomeza kwicara tujya kwa muganga arahepfo ahepfo ati umwana yariyongeye cyane nta nubwo twamushobora nta n'ubushobozi dufite bwo kumupima atwereza ku bitaro bikuru by'inemba twaje ku bitaro bikuru by'inemba ndamujyana mujyanye dogiteri aramusuzuma aramupima arareba abura indwara yamuvura abuze indwara yamuvura aravuga ati ibi bintu ntabwo twabishobora murebe ko mwajya sehashika aduha tarasife ndakomeza njya sehashi kubwumwaza niyambaza abaturanyi abaki bakamagatiki ubwo ndeba uburyo nagera sehashika sehashika baramuvura bamucisha mu byuma bamucisha muri radiyo bamucisha hose baramuvura babura indwara afite ubwo banyohereza kugura ibizamini gukoresha ibizamini BMC yeze BMC banca amafaranga 180,000 ibizamini ndayabura ubwo ndata arongera mbona ari kwiyongera cyane noneho ageze mu myaka nk'itanu tubona ari mu biro 40 ngo ndavuga ni mwana ari kwiyongera cyane kansubire ndebe ko ari cyo bamarira akubwa aya mafaranga narayabuze subirayo wewe kubera banegetse sehashika baranegetse sinzongeye kumuvuriza ku bitaro bitoya ninza ngera kwa muganga ku kigo nderabuzima zaze bamatransiferi ng'inemba inemba bahite bamatransiferi nge sehashika yo babonye niyo yaba ari iki babona mbese yarwaye nyeneye kumujyana kwa muganga ntabwo bemerewe kumuvura barabizi nabo nabo kwa muganga barabizi yuko batemerewe kumuvura iyo yaba ari ibicurane ubwo ndagenda nsubiyeyo arambwira bati nta kintu twakora utabonye ibyo bizamini n'undi mwana twaramupimye ni muzima ariko reka twongere nta muntu ugera kwa muganga reka twongere turebe ko hari ikibazo yaba afite arongera bamucisha mu cyuma bakaza barasubiza ngo ni orijinali impapuro zose nzanye ngo ni orijinali nta kintu bamusanzemo ubwo rero banyohereza Faisal imbura ubushobozi bwo kujyayo uzije bwo kujyayo ndaguzaguza ngiyeyo barambwira bati umwana wawe tukurikije ibyo banditse sehashika hano nta bushobozi dufite bwo kumuvura kandi tabonye biriya bizamini bagutumye BMC nta kintu twakora n'undi bizamini baba bajya ngo babikore noneho bamureye ko bamujyana mu Bufaransa avugwe iyo mu Bufaransa ntiyagezwayo n'iki ku cyemezo cyandi ngo mwareba uburyo ngo mwiyambaza minisiteri y'ubuzima ngo ikaba ari imujyana ubwo akarere karamfasha agira gute ariko ubushobozi burabura aho bigeze aho barambwira bati
musubije barambira bati weho mu kugenda ugashaka umuterankunga ku buryo wagira ibihumbi miliyoni enye miliyoni enye bakamujyana mu bufaransa akaba ari hazavurirwa yenare nararebye ndabunginza ku karere mbwira meya meya ati ntago byakunda ati bituruka hasi ati kandi miliyoni enye ati bishaka kugira ngo ufite umwishingizi cyangwa ufite umuntu urabikugira ati kupfa kurekura miliyoni enye kandi adafite umushinga umufasha ati ntago byapfa gukunda nkuko ndaza ndicara mwana arakura agera mu myaka ya irindwi cyo gihe cyo kwiga kiba kirageze cyo kwiga kigeze ubwo ibiro niko byiyongera niko byari byariyongeye ubwo byabibaye muri 60 ubwo afite irindwi yari afite nk'ibiro 60 gucyo birenga ubwo igihe cyo kwiga kiba kirageze mujyana arosina arambwira ati umwana nzamujyane ku ishuri ajye kwiga amukorera n'intebe yo kwera ko izindi ntebe atazikwiramo ndayigenda ndayikoresha intebe barayizamukana bashyira mu ishuri ubwo niko buri gitondo nahekaga nkamujyana ku ishuri ntiyabashaga kutambuka ntago yagendaga nyine kubera yagize amezi ibyo biro yaragendaga twagera namuheka namugeza nka no mu muhanda akagenda nka metero 10 akabararushe nkaba ndamuhetse nagira hirya na ruha nkamushyira hasi akagenda metero 10 nkamuheka ubwo saa tatu zagera n'ubundi nkajya kumucyura ubwo ngeze aho ndavuga ni si ibi bintu nzabivamo ngeze aho nanjye ndananigwa yiga igihembwe kimwe igihembwe kimwe arakirangiza ikindi gitangiye yagizemo nk'icyumweru numva narushe neza neza numva ntago nabivamo kuza njyayo nkajya kumucyura ubwo aricara aricara bakaza abantu umuhungu nakuye umwana mu ishuri bakansoma epfiriya mu nama twagiye mu nama bakansoma nti wakuye umwana mu ishuri inariko nawe namukuyemo nimunzi ikibazo cye bijya ku murenge bijya hehe wapi biranga baravuga bati se byagenda gute ati uko umwana afite ubumuga kandi akaba atagenda ukarere buriya mu byibuho gumeze kuriya yagenda gute yagera ku ishuri gute ati namwe muze mumubabarira ati murengere na se ati ubwo naho yara ati yaragwanyaga ngo bakanze mbabazi gutyo bageze aho bamukura ku irisite aricara gutyo aricara agize imyaka 9 bwemaze imyaka 2 yicaye yamaze umwaka yamaze umwaka umwe aricara agira ubwo ni imyaka 2 rero ako yatangiye 8 agiye kuyuzuza n'undi n'umwaka umwe ubwo muri uwo mwaka umwe birangiye umwana sinzi ukuntu navuze ni tuzakomeza tubeho bityo ubwo byageze aho n'ubundi baravuga bati uyu mwana ugomba no afite indwara hari igihe byaba ari ibidayimoni cyangwa ibiki bimurimo ati mushiki wanjye ubwo nyine arambwira ati uzajye mubarokore jya mubarokore bakaza banamusengera hagira gute igeze aho biranga ubwo nanjye kubera ko nagiye mubarokore muri gatulika bahita bamfungira bamfungiye ubwo njya umwana nkaza mumanukana mu mugongo nkanamuzamukana muri cyumweru najya kumusengera ubu twese twari twagiye mubarokore ati tuzamusengera azakira maze baramusengeye ariko byanga ahubwo bikarusha kwiyongera nyine ntacyo yagabanyukaga amadayimoni se yarabibabonye nayo ntacyo babonye nta na kimwe ubwo ndavuga ibi byose ni kimwe ahantu ni ukujarajara ukanigumiraho narinde ubwo ngarukira imana uriya mwana yari yarabatijwe rero nawe ndavuga ibi reka muheshe ukaritiya uze muheshe ukaritiya biba ngombwa ko bamuha penetesi ngombwa ko bamuha penetesi mbiganizaho padiri ndamuganiza arambwira ati uwo mwana ntabwo twamwima ukaritiya ati ahubwo nzigora nze mu rugo ati nze kumuha penetesi ariko nawe ahabwa isakaramentu nk'abandi cy'ukaritiya ubwo padiri arambwira ati zanyibutse ninze gukoresha misa ku wa kabiri
ubwo nanjye njya mu misa yo kwa kabiri araza gakisoka tukirangiriza misa abaraje aho ngaho nanjye mba ndamusanze nini ngiyewe papa wa nasante ndagira ngo uje kumpa penetesi ubwo abaraje hano harazamuka n'imodoka turazana Nagara muz, bara mu mubwiraga ariko akaba bizi ariko atari yamubona. Padri ageze hano aramureba arumiko. Kuvuga ati koko. Ati mwana igihe nababwiriye ati nari nabwiye kwasi naho yigaga ati bamuzane ati hari icyo twakora akabari kwiga wenda akaguma mu kigo kwiga ati none ati yarakimwe mu kimwiciranye hano. Ubwo padri ati nzakora uko nshoboye atari kuzaza urashakisha turebe ko wagira ati n'ubufasha nshaka kukwihera dukeya ati ko kugira ngo uyu mwana ataba yicaye ati icyo wakoze ubushobozi nibushira ati wenda azagaruka atari wenda hari icyo yaba yamenye ubwo padri amuhi sakramen amuha penetesia ubwo arahabwa amaze guhabwa nibwo nahise mujyana ku ishuri mushira muri kiriya kigo ubwo nanjye ndashakisha n'abaturanyi bakanera inkunga nkashakisha imyenda nkashakisha n'udukayi nkagira gute padri nawe ubwo ngubwo akamfasha gucyo akamugaburira ubwo rero yigabayo yamaye gufasha gucyo aravuga ati nabe mu kigo atari kufasha buramutse burangiye cyangwa ngize ahandi njya wenda bakamwirukana ati ubwo nakunda ati se ko ikigo cyacu tagishobora kukirihirira kuna habonye yarayamwe ati naha hantu tuye ati n'uyu mwana ati ntago byakunda ati se hantu umuntu umwana atatambuka ati ko autobahirimye wamugarurira hehe nuka mubufasha gucyo arambwira ati uzazuza kumusura atariko n'ubufasha bukeya ati utagira ngo hari icyo ndagukorera ati nuko ndagira ngo ambabaje ati nk'umwana ungana gucyo akaba atari mwishura ati birambabaje ati reka ngende ati harije nagushakira n'umuterankunga kaboneka ajyana n'impapuro zo kwa muganga aravuga ati nzaba ndashakisha nanjye mbonye umuterankunga ntabwo ndicara namubwira akareba icyo akora tukamuvuza ati ibingibi birakira ati ibingibi birakira nuko ubuzima nuko bumeze yarakomeje mu wa mbere urumva ko yahagaze imyaka ibiri ubwo yari yize igihembwe kimwe mu wa mbere n'undi akomereza mu wa mbere yakoze ububiri kuza yabaye uwa kane ni umuhanga no mu ishuri ni umuhanga ikibazo ni uwo mubyibuho ukabije ariko uburwayi bwo nta burwayi bundagira no kumuvuza ni rimwe na rimwe ntabwo nyinda kumuvuza kwa muganga ngo yagwaye izindi ndwara ngo yagwaye iki ndumva ari ibyo ngibyo rwose ubundi buzima ni ubusanzwe hanyuma mama ubuzima bwa Innocent umunsi ku wundi ubona bumeze gute abayeho ati ubuzima bwe nta kigenda bugenda uko yakura niko agenda arushaho kwiyongera bapima nk'ibiro bingahe bapima n'ibiro 80 80 afite imyaka ingahe ubu afite imyaka 9 ugize imyaka 9 n'ibiro 80 nta yindi ndwara nimwe kwa muganga bamusanzemo mu byo bapimye byose nayindi ndwara bamusanzemo nuko wenda bavuze ati wenda yaba ari imisemburo y'ibitera niko bavuze bakeka ko ari iyo misemburo ariko ntabyo babashije kubona neza ntabyo iyo babibona baba baraduhaye umuti n'ubundi utetse ko bavuze ngo afite imisemburo myinshi ngo bashobora kuyigabanya ngo kandi ngo ntabwo babishoboye ngo kubikora ngo kereka hanze aho hanze rero wavuze ko ari mu Bufaransa ho bamukorera iki bakubwiye ko ari ubufasha yabona agezeyo bo batubwiraga yuko dushaka ko umuntu w'ubufasha akamujyana hanze mu Bufaransa ngo niho indwara ye yavurwa ibindi yabaga ari ibifaransa bari kuvugana ntabwo twabyumvaga yavuganaga n'abazungu gutyo icyo baganga abandi basigaraga bari kudusobanurira ni ukuvuga ngo yavurirwa mu Bufaransa bakatubwira gucyo gusa ubwo kuvuga ngo yavurirwa mu Bufaransa baravugaga ngo no bizite ngo ni umubyibuho ukabije gusa ngo umubyibuho ukabije ngo ntabwo bashobora kugabanya ngo kereka bamujyanye
ngo bakagira icyo bamukorera ngo indwara nk'izo ngo zijya hanze ngo cyangwa mu bubirige. Ibyo niko bari batubwiye. Mama, nicyo wabwira abadukurikiye muri aka kanya? Icyo nababwira ni uko wenda Imana yazadufasha akaba wenda akabona n'ubwo bufasha akajya kuvugwa yaba azakirima agakira. N'ubu ntabwo twari tuzi kuko yageze ubu ngubu. Ntabwo twari tuzi kuko yageze ubu ngubu kubera ukuntu yagendaga ariyongera. Ni ukugira ngo agera n'imiryango. Iyo nagira uyu ngazi abazi no guheka ntabwo narinda mushobora. Yagendaga araheka nanjye ubwo tukakuranywa. Bavuze ngo muvana ku ibere ndavuga ngo njye kuboneza ati ijya wabyara undi umeze kuriya ati manza ubyara undi ureba buriya nari namukurikije ari namutoya kugira ngo urebe ko uzabyara undi ngira ngo ndebe ko nabyara undi ubyibushye kuriya abandi bebe baje bameze gute nta mwana mbyara urengeje ikiro cy'ibiri magana atanu bose aba ari ikiro cy'ibiri magana atanu mu kuvuka Niwe mfura? Niwe mfura. Akurikiwe kangahe? Kabiri. Abandi nta kibazo bafite? Ntacyo. Akurikirwa n'abahungu. N'abahungu babiri? N'abahungu babiri. Papa we nicyo wabwira abadukurikiye? Icyo nabwira abadukurikiye ni uko hari uko babyumva nabo nk'uko merewe kandi ubufasha bakareba uko bagira habonetse nk'umuterankunga cyangwa hakaboneka nk'umuntu ugira uko abigenza ndikumva njyewe twamushimira habonetse nk'ubufasha bwamujyana aho hantu batubwiye ko ariho yavurirwa wenda habonetse nk'ubufasha akaba ariho yavurirwa cyangwa nanone twewe ubwo nk'ubufasha twakenera n'ubwo ngubwo ariko natwe aho dutuye natwe wenda leta ikatwumva ku buryo haboneka wenda umuhanda ugera mu rugo cyangwa se umuhanda gutabonetse bakareba ahantu badutuza hafi y'umuhanda umwana akaza agera mu rugo naho ubundi nta kindi nakongeraho rwose habonetse ubufasha ndikumva twabashimira ako icya mbere ni ukugira ngo tubone ubufasha bw'umwana ibindi byaza buhoro buhoro navuze tubonye umwana ya hari ikiri ukugenda murakoze murakoze cyane hari telefone ufite ku buryo umuntu wabakenera yababona telefone ndagafite ariko ntagapfu ndagafite ariko ntagapfura hari igihe wamamagara ukambura kandi nyifite ntago igira rezo nacyo tubwire nimero yayo nimero yayo nta kibazo ni 0783 88 44 44 ya ibaruye kuri nde nyene ni nkora ni ngoga bosco byose nta kibazo byose irabyujuje yaba muri mobile money yaba muri tigo cash naho ndimo na tigo rekanye babwire ni 0782 87 84 44 amakuru ameze neza ubundi amazina yose ni ayahe Uwamwiza Innocente. Innocente. Gusa afite imyaka ingahe? Icumi. Imyaka icumi? Wiga mu mwaka ngahe? Uwa mbere. Uwa mbere? Ujya ubitsinda? Ndagerageza kuba mbitsinda neza. Ntabwo ubitsinda neza? Habura iki? Ntacyo. Ni iki kiba gituma bitagenda neza? Ntabwo ukizi? Uwa mwaka ngahe? Ubaye uwa kane. Wa kane? Yagize amanota angahe? 98 urashaka kuzaba uwa kangahe rero? Uwa mbere. Uwa mbere. Ukagira amanota angahe? 100. Ijana kuri angahe? Ijana ku ijana. Uri umuhanga cyane kandi uzabikora sibyo muri iki gihembwe uzabishobora kumva biri kugenda gahino sambwira urumva umeze ute ubuzima uba wumva umeze gute muri wowe umva umeze neza nta n'ikibazo na kimwe uba wumva ufite
akamije mu cyaka n'amana n'akagaruka mu kugari kunje magari kukurya ubona gushyira kukurya kamicha akanye yo cyaka akanye kandi hano namwe hakurya hanyuma niki kikubangamira mu byukora cyangwa mu naho buri niki kuje kubangamira bitewe n'uko ungana Nacho, wewe umeze neza nta kibazo. Ukibasha gukora ka siporo se? Ntabwo ugigerageza. Kubera iki? Ntabwo ubishobora. Wava nk'angaha ukagira nk'ibyo hariya n'amaguru. Inyuma y'iyi nzu. Wahagera ukagaruka. Na jarano. Hanyuma ku ishuri hariya uba ubuzima baba bumeze gute n'ibiki bikubangamira yo nta kintu kimbangamira yo ibintu byose biba bisaba ngo kadusose nicyo wabwira abadukurikiye wowe basaba kutubufasha kaba tuge ngo tuzajye kwivuriza hanze tukaba nta bufasha dufite kugira ngo badufashe ujya wumva uzakira icyizere usenga Imana maze uyisenga izagufasha sibyo kandi nanjye ngiye kugusengera uzakire vuba tujya wakoze rero Imana iguha umugisha murakoze Nshuti za Afrimax TV nk'uko mwakomeje kubikurikira uyu ni Innocent twaganiraga n'umwana ufite ikibazo cy'uburwayi umubyibuho ukabije cyane kuva akiri uruhinja ni gutya yakuze angana byumvikana nyine ku buzima bwakomeje kuba bubi cyane ndetse bikanagora iwabo binatewe n'aha ngaha batuye ngira ngo mwabibonye ni mu misozi miremire cyane ku buryo uyu mwana adashobora no kurenga ku irembo ry'iwabo muri make ni ubuzima butoroshye katubashimiye mwese mara natwe umunsi ku wundi ariko wagira icyo abona ndetse n'uwagira icyo arusha uyu muryango yabamo kugira ngo Innocente ku myaka 10 afite abashe kwivuza n'umwana ugifite byinshi biri imbere ye n'umwana ufite ejo hazaza ashobora kuba heza mu gihe yaba avuwe agakira cyane ko no mu ishuri ari umwana ugaragaza ubuhanga cyane Imana ikomeze bamugisha mu byo murimo igisubiza aho mukura umunsi ku wundi njye mwari kumwe ni Ngabo Jean Pasteur